gushimira Yesu Kristo. Soma ijambo ry'Imana. Turasoma muri Yohana 6 umuhanuzi yasomye kuba ku murongo wa 60 kuza ku murongo wa 71, ariko turabanza gusoma imirongo y'ibiri nk'itatu ngo twumve icyo Mwami Yesu Kristo ashatse kuvuga. Yohana 6 kuva ku murongo wa 60 kuza ku murongo wa 71. Kadusome ku murongo wa 53 twicishe bugufi tugiye mu ijambo ry'Imana. Yesu arababwira ati, nukuri ndababwira yuko nimutarya umubiri w'umwana w'umuntu ntimunywe n'amaraso ye, nta bugingo muba mufite muri mwe. Urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Kuko umubiri wanjye ari byo kurya by'ukuri, n'amaraso yanjye ari byo kunywa by'ukuri. Murongo wa 60. Nuko benshi mu bigishwa be babyumvise baravuga bati, iryo jambo rirakomeye, ushobora kuryihanganira n'indi? Yesu amenya umutima we yuko abigishwa be babyitotombeye, arabaza ati, mbese ibyo bibabere igisitaza? None mwabona umwana w'umuntu azamuka ajya aho yahoze mbere, byamera bite? Umwuka niwe utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Amagambo mbwiye ni y'umwuka kandi ni ubugingo. Ariko hariho bamwe muri mwe batizera. Uko uhereye mbere na mbere Yesu yarazi abatizera abo ari bo. Nuzamugambanira uwo ari we. Nuko aravuga ati, nicyo cyatumye mbabwira yuko atariho ubasha kuza aho ndi kiretse abihawe na Data. Benshi mu bigishwa be bahera ubwo basubira inyuma, barorera kugendana nawe. Yesu abaza abigishwa be 12 ati, kandi namwe murashaka kugenda? Simoni Petero aramusubiza ati, Databuja, twashya kuri nde? Ko ari wowe ufite amagambo y'ubugingo buhoraho, natwe tukaba twizeye tuzi yuko uri Kristo uwera w'Imana. Yesu aramusubiza ati, mbese si njye wabitoranyirije uko muri 12? None dore umwe muri mwe ni umwanzi. Uwo yavugaga ni Yuda Iskariyoti mwene Simoni, kuko ari we wari ugiye kuzamugambanira, ari umwe muri abo 12. Turagushimira Mwami wacu Yesu Kristo kuri iri jambo tumaze gusomamo. Umwuka wera manukira ahangaha Mana, aduhishurire yuko icy'ingenzi ari by'umwuka. Aduhishurire yuko ijambo ryawe ryose Manyagasani ari ukuri. Iyo umuntu ataryumva ryari ijambo ryawe, ararikurikira akaryizera Mana. Mwami wacu Yesu Kristo, umugisha abahungu bawe, abakobwa bawe bose baje, abakozi bawe, uduhumugisha twese Manyagasani twumve iyi nyigisho Manyagasani.
Mana uhoraho, Mana nziza, icyatubuza kuyumva neza giturutse ku mwana Satani gitsindwe mu izina rya Yesu Kristo, gitsindwe burundu Mana Nyagasani. Mu mwuka Mana Nyagasani, twumve neza ubutumire bwawe, twumve neza ijambo ryawe, twumve neza inyigisho umwuka wera atugezaho. Mana mwami w'abami, akira amashimwe yacu Mana Nyagasani kuba dushoboje kutugera ngaha twese. Akira ukuguhimbaza Mana Nyagasani indirimbo nziza abana bawe bakuririmbiye Mana, abageze ngaha kare bafashe umwanya bakagutekerezaho, bakitekerezaho, bakadusengera, bagasengera amateraniro. Ubaha umugisha wawe Mana utagabanyije Mana. Amashimwe yose na yawe n'icyubahiro ni icyawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. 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 Mana abamugisha mwese. Hari inyigisho twize ubushize ifite umutwe w'amagambo, ese impamvu ki abakristo benshi no kugira ubuzima bwa Kristo, impamvu ki bose n'ingorane, impamvu ki ibakomere kuba koko Kristo. Muri icyo kirere cyo gusenga no ushaka kumenya impamvu ki abakristo bagorwa no kugira ubuzima bwa Kristo, hari ikindi kibwiriza kijyanye nacyo. Umuhanuzi yabwirije itariki 24 z'ukwezi kwa 11 1963, akita amatsinda atatu, uburyo butatu bw'abizera, uburyo butatu bw'abizera, 3 kinds of believers. Bavuga icyongereza kinds hariho s, nuko byanditswe na ukosora umuhanuzi, umuhanuzi akosorwa n'Imana. Bazi icyongereza bavuga hapatiwa n'ikosa ryacu, ariko ni kuri yabyanditse 3 kinds of believers, 3 sortes de croyants. Iyi nyigisho rero ishimangira inyigisho twabonye ku cyumweru, twahita inyigisho cyangwa se ikibwiriza biri hagati, ngo turebe impamvu ki abantu batera ku rwego rwo kwakira umwuka wera. Impamvu ki. Kadusome umuhanuzi, inshingano yacu no gusoma umuhanuzi, umwuka wera akaduhumekiramo, tubisubire mu umuhanuzi yabyigishije. Aho tumaze gusoma n'umuhanuzi yasomye 26 igika cya 27 aravuga, je voudrais parler de 3 sortes de croyants. Ngiye kuvuga, ngiye kwigisha cyangwa se kubwiriza ku ibice bitatu by'abizera, uburyo butatu bw'abizera. Kuri 28, il y a premièrement les croyants, ati mbere atari abizera koko. Abizera koko abafite impamvu n'intego yo kuza kumva ijambo ry'Imana bigatuma bizera. Umuntu uza kunda ayo magambo abiri, impamvu n'intego, umuntu azahangaha arabizera koko. Hakaba puis les soi-disant croyants, abita bizera
ntabwo ari abizera, abita bizera baguma aho ngaho bakamera nka Yuda kugeza ku munota wa nyuma. Enfin les incrédules, n'abatizera. Dans tout rassemblement, mu iteraniro ryose, il y a toujours ces trois groupes, ari amatsinda uko ari atatu. Dans tout rassemblement, amatsinda yose, mu iteraniro ryose, il y a trois groupes de ces gens-là. Hari amatsinda atatu y'abo bantu, abizera, abatizera, n'abari hagati bakazuyaze, abita bizera. Partout où les gens se rassemblent, nous trouvons ces trois groupes. Ati ahantu hose abantu bateraniye hose hari ayo matsinda uko ari atatu. Et nous les avons toujours trouvés et nous les aurons probablement toujours jusqu'au retour du Seigneur. Ati abo bantu baba bahari igihe cyose kugeza igihe umwami Yesu Kristo azagarukira. Umwami Yesu Kristo azagarukira. Igihe azagarukira akafata abizera akababura umunsi mukuru, abandi bakaribuka, abandi bakaribuka. Igihe umuntu afashe umwanya ngo asenye, ngo atekereze ejo hazaza he, atekereze ku bugingo bwe buzabana iteka n'Imana, abiharanire, agira umwete ngo atekereze ku bugingo bwe ngo buzabana iteka n'Imana. Nuko nguko ni amahitamo ye, amahitamo ye. Reka turebe abizera, aricyo cyifuzo cyacu ngo twese tube abizera. Abizera kuko abizera bageze ku rwego rwiza rushimishije, urwego n'urwego rw'igihagararo cya Yesu Kristo, urwego rwo kwakira umwuka wera umuyobozi wacu, umugide wacu, umujyanama wacu, umutabazi wacu, umuremyi wacu. Utari wakira umwuka wera uracyari mu nzira, pfuka musenge. Ntabwo ari amazi ntabwo atanga umwuka wera. Umubatizo mu izina rya Yesu Kristo ntabwo utanga umwuka wera, ntabwo utanga umwuka wera. Ni Yesu Kristo wenyine utanga umwuka wera, nk'uko byanditswe muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 33, nk'uko byanditswe muri Matayo igice cya 3 umurongo wa 11, aho Jean Baptiste avuga ati ngenda batisha amazi umubatizo wo kwihana ugiye kuza, ntabwo namutwaza ni Petero, wazabatirisha umwuka n'umuriro. Umuriro ni iki? Ngo iyo mizi y'icyaha n'isa n'icyaha byose bitwikwe bikuvemo, ubuhoke neza, ubone isabato y'ubugingo bwawe, ubone isabato y'umubiri wawe igihe cyose. Haleluya. Ube ubaye urugingo rw'Imana, urugingo rw'Umwami Yesu Kristo, ubaye mbese uwiteka. Abizera kacyamwe na rimwe. Eh bien, le premier groupe dont je me parler est celui des croyants. Ati itsinda rya mbere ngiye kuvugaho ni iry'abizera, parce que je pense qu'ils doivent être placés en premier. Atamngo ni bagomba kuza rwose ku mwanya wa mbere. Buri muntu wese akagira iyo ntego, agira icyo cyifuzo cyo kuba umwizera ukuri. Umuntu wese bikabya intego ye, akabyizera, akabihamirizwa, akumva umutima we ubimushishikariza, convaincu et concerné, umutima we ubimushishikariza kuba umwizera w'ukuri, ugere ku rwego wakira umwuka wera, umve uraruhutse, nta kintu kirwana nacyo, ugeze ku gasozi hejuru heza, kumva akayaga kaho keza, aho kayaga turutse ku Mana, ku mwuka wera, ukumva uraruhutse, nta kintu kirwana nacyo, ufite umunezero w'agakiza igihe cyose. Le premier groupe dont j'aimerais parler est celui des croyants. Ati itsinda rya mbere ngiye kuvugaho ni iry'abizera.
parce que je pense qu'ils doivent être placés en premier lieu. Se baza ku mwanya wa mbere watubere urugero rwiza. Étant donné que ce sont eux qui croient véritablement en Dieu. Ati ngako ko abantu bizera Imana. Il croit comme ses disciples. Ati bize kaza ntumwa arukuyemo Yuda. Kuremo Yuda. Abantu 11 koko barabizera. Le premier groupe, et donc celui des croyants, des croyants authentiques, abizera bukuri, kuko abantu bose bita abizera bukuri, bizera ijambo igihe cyabo bakizera Imana nzima, abizera bukuri. Et la foi vient de ce qu'on entend. Kwizera kuzanwa icyo umuntu yumva, ngaha Baroma 10:13 kwizera kuzanwa no kumva kuzanwa n'ababwiriza butumwa n'intumwa n'umuhanuzi. Ya mirimo 5 dusoma mu Efeso igice cya 4 kuva ku murongo wa 11 n'inshingano zabo ukamanuka umurongo wa 14. Ariko Efeso 4:11 ari imirimo 5 yo kugabura ijambo ry'Imana. De ce qu'on entend de la parole de Dieu, quand on voit ijambo ry'Imana, voilà donc c'est qu'un croyant authentique. Ati umwizera ahishurira ijambo ry'Imana, uri mwigisha umwuka wera. Niyo tujangaha tuba twasize umwuka wera adukoreshe, turi migende, turi umuyoboro. Ntabwo ari isomo umuntu ategura. Oya. Niki byerekana nuko iyo rwose nka nijoro bigiraho icyo bateguye Imana ikakishyira iruhande. Quand le Saint-Esprit, non pas quand vous êtes persuadé par une autre personne, ni autre chose, igihe umwuka wera wenyine akwigishije, atari undi utinye wakwigishe wimyoze ubukugira uze kwizera, ni autre chose, cyangwa se ikindi kintu kindi kikuzanye ahangaha. Impamvu umuhanuzi akoresha amagambo abiri, impamvu n'intego. Ni impamvu cyakuzanye ahangaha. Ufite intego yihe? Niyo gutekereza ku bugingo bwawe buzabana iteka n'Imana. Ni autre chose, cyangwa ikindi kintu kindi. Mais quand c'est le Saint-Esprit qui vous a révélé la parole elle-même, et que vous voyez la parole rendue claire et confirmée, alors il y a umwuka wera wakwemeje uko kwizera. Ari umwuka wera wakwemeje uko kwizera. Umera nka Rusi. Nyirabuka mu kwezi ukora avuga ati nta kintu mfite, nta mirimo, ndi umukene, twaragurishije. Nuko turagenda, mfujije umugabo n'abahungu 2. Nazanye nabo, umugabo wanjye arapfuye, abahungu banjye barapfuye. Bakazana banjye kambasezereho. Suri wacu sizo kuzabaho. Or paravuva ati okay, atari ntambwe asubirayo. Nasubira hehe? Asubira muri Yesu, asubira mu madini. Rose aravuga atoya. Ati nakubonye mu Imana nzima. Haleluya. Nakubonye mu Imana nzima. Imana yawe ni Imana yanjye. Aho uzajya nango nzajya. Ati ntaho mfite, nta kinana. Atoya. Kwizera nguko
aragenda koko amara igihe kitari gito ahumba ajya gutoragura utuntu barya, ajya gutoragura kwa Bowazi, umurima nani wa Bowazi, twaka twasigaye iyo bahura ibishyimbo birataruka, iyo bakorera bise birayi hari turayi basigamo umurima duto cyane nta muntu badukura, ahumba umukristo agomba guhumba. Ingororano iza nyuma yo kugororerwa imbaraga zacu dushyiramo. Niba ikikuzana ahangaha ari kumva ijambo ry'Imana ngo ubugingo bwawe buzabane n'Imana, Imana irabizi byose, nta kindi kintu gikuzanye. Ukaba ufite iyo ntego, uwo mwuka wera rero uzakwigisha ijambo ry'Imana. Iyo nyota ufite uzayizamura, uyizamure. Et quand c'est le Saint-Esprit qui vous a révélé la parole elle-même, et que vous avez la parole rendue claire et confirmée. Inkingi y'umuriro. Haleluya. Inkingi y'umuriro. Confirmé. Iri jambo ryacu ni confirmé. Confirmé ni iki? No guhamirizwa. Ese inkingi y'umuriro hari ibintu byinshi cyane Imana yakoze, tangaza byinshi kuzura abapfuye, gukiza abarwayi. Ntabwo uri muri Amerika gusa, muri Afurika, muri Aziya, i Buraya, hari kumenya ibyo abantu batekereza, discernement byose. Mbega amahirwe dufite. Haleluya. Mbega amahirwe dufite. Nta gukinisha ibintu. Le Saint-Esprit qui confirme la parole. Tumve icyo umuhanuzi avuga. Noneho agiye gutanga ingero z'abantu bizeye koko, abantu bizeye dusoma ngo bitubere urugero rwiza cyane. Ahere kuri Nowa. Iyo tuvuze Nowa, abandi kane Itangiriro 6. Itangiriro 6 ari mu bantu ba mbere. Itangiriro 6 kuva ku murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 22. Mbese n'igice cya 7 cyose. Igice cya 7 Nowa tuzi ibye, nta mwanya dufite ngo tubisubiremo. Tuzi ko yakira ijambo ry'Imana, mubwira yuko imvura igiye kugwa, yuko abantu babaye babi cyane. Abantu bateye umugongo Imana baba babi cyane, yuko Imana yafashe icyemezo cyo kubarimbura. Nawakuze ari umusaza, Imana mwete baza inkuge uzajya mu wowe n'umuryango wawe, inyamaswa zose bazose, ariko ikigabo n'ikigore. Nababwira abantu ati burigiye kuko bati bati imyaka yacu imezwa n'ikime, nta mvura hari hejuru, nta mugezi uhari, nta nyanja ihari, nta mugezi uhari. Bati warasaze no muzi byabaye rero. Imvura igwa iminsi 40 idahita n'amajoro 40. Inkuge irareremba, abantu barashira umuzure. Anga umuhanuzi abivuze mu bika nka 3 nka 4. Atanze urugero rundi rwa Daniyeli. Muri Daniyeli 6 na Daniyeli 3 ahantu yagumye ku Mana ye neza, baramugambanira, boshya umwami, bashonjesha intare ziri mu rwobo, bamutamo. Asanga Imana nzima yizeye ko Yesu Kristo yahoze ejo hashize n'uyu munsi ni kwari kandi ni kwazahora iteka. Uwo mwuka w'Imana cyamutereyemo intare ziboneki, umuremyi wazo
umuremyi wazo nta kintu zamutwaye. Na bagenzi be Sadrake, Meshaki, Abedinego muri Daniyeli, igitabo cya Daniyeli igice cya 3. Bavuga ngo basenge ibigirwamana. Nebukadinezari yari umupagani muri Babuloni. Babuloni ngo niyo nani Iraki. Baranga bati batakoze igitangaza. Batireka ducane itanura y'inshuro indwi tubatereremo bashyi. Aho ngaho rero umuhanuzi mu kindi kigeza kindi kitari kingiki babwirana. Abedinego abwira Meshaki ati kabisa tayari ufite kwizera gutunganye ndagufite. Meshaki na Sadrake ati wowe Sadrake ufite kwizera gutunganye ndagufite. Sadrake na Meshaki ufite kwizera gutunganye ndagufite. Buzuzanya bose wagume muri icyo kirere cyo hejuru. Isaha ziragera barafata babanagamo kwitanura. Haleluya. Umwami w'abamarimo yabatanzemo umwami nkaje mu gitondo mureba basangamo abantu 4. Ati ati ko mbonye abantu 4 aho mwatere muri 3 kandi bazima bari kwitemberera nta kintu. Ahubwo abafashanya n'umujogonyamo uwo muriro bari mwinshi urabafite urabica. Kwizera kwa Daniyeli, kwizera kwa Shadraka, Meshaki, Abedinego niko dusabwa natwe. Ndetse twebweho, haleluya, niko dusabwa natwe tukarenzaho. Ndetse ko twebwe turi mu isezerano rishya, isezerano rya nyuma, turi umugeni wa nyuma. Bumvise ijambo ry'Imana ryuzuye ryose, nta rwitwazo. Ni ugukuba inshuro zingahe uwo kwizera kwa Daniyeli, kwa Mose, kwa Samweli, kwa Eliya wa kera. Turi umugeni wa nyuma, nta bandi basigaye, ni twebwe. Haleluya. Nibika umuhanuzi atangaho rwose ingero nziza. Agera kuri Dawidi rero igacya 53. Dawidi bigakomeza bikagera kuri 56. Avuga ibya Dawidi. Dawidi tuzibye, tuzi ukuntu kwizera ko ari umwana muto aragiye intama kure. Ahantu hari ibisimba bikomeye cyane, amadubu, nk'intare. Kubera uko kwizera asenga Imana, ari mu gihuru ngiyo. Idubu igihe cyaje gafata intama ntoya arwana naryo arakica. Intare nuko iraza ifata intama arwana nayo arayica. Igihe agiye muri bakuru be bari ku rugamba bacitse intege, abazi baba bafite barwanye nabo na Goliyati, umugwanyi ukomeye cyane muremure ufite imbaraga. Aragatiye ubwoko bw'Imana, Imana nzima, Imana yacu. Aragenda arwana nawe, maze ukuntu byabaye aramwica. Goliyati agwa hasi amuca igihanga. Ati ngabo ngisi ingero zisa izo ku izabizera. Uzi ko Imana ishoboye byose. Ishoboye byose. Yizeye rero uri umwana wayo, uri umukobwa wayo, uri urugingo rwayo, uri Uwiteka hamwe nayo. Uri Uwiteka hamwe nayo. Nanze kubivuga cyane, natangaza ngi avuga Abraham ataho kwizera ibintu byinshi byamubayeho. Ariko ikintu cya mbere Imana yafashe icyemezo Abraham itandukanye n'umuryango wawe, genda jya kure. Amina. Ukwizera avuga amina ku ijambo ry'Imana. Amina nuko nguko ndabyemeye. Shitandukanye nawe. Ariko akora
aramusa arakomeza abana na Loti. Kugeza igihe gitandukanije na Loti, abura Loti wahitamo ahantu ushaka kujya, uzafata ingendo ushaka kujya, ati mu kabande hariya ka Sodomu na Gomora hari ibinezeza abantu babyina hari za muziki n'ibindi bindi. Abrahamu ati kagenda guma ngaha, ati muri imisozi. Haleluya. Aho Sodomu hari ibyaha by'ubutinganyi byaje uyu munsi. Muri Luka 17 Yesu abwira abizera b'intumwa ze ibimenyetso by'igihe cya nyuma. Nk'uko byari bimeze igihe cya Loti. Luka 17 kuva ku murongo wa 26 kugeza ku murongo wa 30. Uko byari bimeze igihe cya Loti n'ibiki byari bimeze ko ni icyaha cy'ubutinganyi, abantu bahuza mbese n'ibitsina, abagabo n'abagabo, abagore n'abagore. None ngubu byaramamaye, babishyize mu mategeko y'ibihugu byose. Ibyo bihugu byateye inyuma, nka Amerika, mu Bufaransa, mu Bwongereza, ibihugu byateye inyuma. Bagize imbaraga nibo bayobozi, nibo badepite, nibo ba ministre, nibo wiki abatinganye. Akarusho noneho byagiye no mu madini, bagafata abasaza babiri hariya bakabasezeranya, bagafata utukecuru ututubiri hari bakadusezeranya mu madini. Utabikoze uwo ntabwo ari igihe cy'ubu ngubu. Uretse ibya politike no mu madini cy'ubutinganyi. Aho muri Luka 17 ku murongo wa 26 ku murongo wa 30 atazigera byiriti kuko byari bimeze igihe cya Loti, kuko byari bimeze igihe cya Nowa, aho Imana yicujije impamvu ki yaremye abantu. Itangiriro 6:6 yicuza impamvu ki yaremye abantu ku isi kubera ibyaha byabo. Ati niko bizamera, ati n'igihe cy'imperuka, igihe cy'Umwana y'umuntu igihe azagarukira. Ngo Umwana w'umuntu ntabwo ari Branham, c'est la colonne de feu, inkingi y'umuriro igihe azagarukira kuri iyi si. Azasanga ibyo bintu ya nkingi y'umuriro igihe cya Mose. Jehova uhoraho witeka niwe Yesu Kristo. Yesu Kristo. Haleluya. Dukomeze twumve abizera. Abraham nabwo tuzabyara umuhungu na Sara. Yumubwira Abraham afite 75, Sara afite 65, amushobora gusimya 10. Bategetse imyaka 20. Agura utwenda, agura udusogisi tukumana, yitegura tagucika intege ntake n'ibindi byinshi cyane. We data ukwizera. Abaheburayo igice cya 11 mwandike Abaheburayo igice cya 11. Abaheburayo igice cya 11 cyo gice cyose kivuga ku bizera ba Yosefu, Abraham, bose nibyo bakoze. Abaheburayo igice cya 11. Kwizera ni iki mbajije mwana data? Ni uguhamirizwa yuko ibintu utarebesha amaso, ibintu yuko ari ukuri, yuko bizahaba. Nk'uko avuga ingero nuko hari zamurwa igeze bugufi y'abizera. Impamvu ni kubyizera mwenda tabarinda. Ubutumwa bwacu hariho inyigisho yabyo, the rapture, izamurwa, l'enlèvement, inyigisho yabyo. Ubwo ijambo ry'Imana ndaryizera 100% arizamurwa. Iryo zamurwa rero akaba ibintu bitatu bifatanye naryo. Iryo zamurwa irimbuka ry'isi n'Abayisiraheli basakira iyi message mu butumwa, hagakizwa ibihumbi 144. Ndabyizera.
impamvu ki ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Yes. Ikivuze ati ibintu uti byaniyo ngiyo icyo nakora niki no kugusengera umutizero. Abraham rero abasomye mwe itangiriro kuva ku gice cya 12 Imana imuhamagara ngo abe wabo igice cya 12 cya 13 cya 14 cya 15 bibice byose ko bikurikiranye amateka ya Abraham n'ukuntu ari kubyara Isaka. Imana ikamugerageza tena atumutambira igitambo akabikora koko Imana ikareba umutima we ko atishushanya agiye kumwica koko agiye kumwica. Naguti hagarika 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 hagarika. Abraham data wo kwizera, data wo kwizera. Igika cya 22 n'abandi bandi ahangaho umuhanuzi avuga amazina yabo: Moyize, Ezekieli, Yeremiya, Yesaya, Eliya n'abandi bandi bose. Abisirayeli rya kera, abisirayeli rishya, isezerano rishya, intumwa 11 na Paulo wa 12 n'abandi bamukurikiye ba Irene, ba Polikarpe, ba Martini, ba Colomba, ba Martin Luther, ba John Wesley, Branham, barakomeje uretse izo ntumwa z'Imana, ariko n'abandi bakristo bandi basanzwe. Hari ibyiciro by'abizera, igihe cyose hari ibyiciro by'abizera. Itorero rimwe cy'Umwami Yesu Kristo ku isi hose, cyangwa itorero kagira ubutumwa, umucyo waryo, wizeye uwo mucyo mwizera. Umuhanuzi avugana kuri Job tukunda kumuvuga igihe cyose. Yari afite imitungo ameze neza, ari umwizera koko, agira ibigeragezo biteye ubwoba. Abantu bamwe batari kuyoba wakoze ibyaha rwose uraduhisha, ntabwo ari ibigeragezo ni ibihano. Iyo batoya ntabwo ari ibihano, ati nta cyaha nakoze, bati abantu bamuvaho, abantu baramushuka. Haleluya, abantu baramushuka. Ariko yo baravuga ati muri Yobo 19 umurongo 25 ati nzi ko umucunguzi wanjye ariho, nzi ko umucunguzi wanjye ariho, nzi ko umucunguzi wanjye ariho. Yobo 19 umurongo 25. Yobu 42 umurongo wa 2 avuga ati Mana nzi kuri Imana ishobora byose, nta cyashobora kurogoya imigambi yawe, nta cyashobora kurogoya imigambi yawe, kandi Imana ishobora byose. Haleluya, nta cyashobora kurogoya imigambi yawe. Iramushumbusha hanyuma yuko atavuye ku Mana, atavuye ku Mana. N'umwana utanga izo ngera ngaha yo kuri 73 79 atanze Yosefu. C'est le type parfait de Jésus-Christ. Ashushanya Yesu Kristo mu buryo bwari bwose, kumukiranutsi, kwangwa na bene se, byamukoreye byose. Ubuzima bwe bwose Yosefu afashe igice kirekire mu itangiriro kuva ku itangiriro 37 uhera kuri 48 bavuga amateka ya Yosefu, amateka ya Yosefu. Umwana uzavuga abakiranutsi b'isezerano rya kera, abakiranutsi b'isezerano rya kera 89. Dieu a quelque chose que vous devez faire. Ati Imana ifite ikintu idusaba ngo dukore. Peut-être que vous avez des chagrins, des ennuis. Atari ko kenshi sanga abantu bafite besagahinda, bafite ibintu ku mutima bibabaje, mbese bijanye ubuzima bwabo n'ibiragezo. Vous avez des déceptions, ati hari wenda wahuye n'ibintu bitakunejeje, ibintu bari witeze hazi ibindi bibi. Mais est-ce que nous prions pour échapper à cela?
ati mbese abantu barasenga ngo ibyo bintu bigiye kutubaho. Umve, non Seigneur, fais-moi passer par ces choses quel que soit. Ati mwami reka nce muri ibyo bintu ibyo ari byo byose byihanganire quel que soit, ne me laisse pas fuir cela. Wowe kumpungisha ibyo bintu mwami, si elles ont été préparées pour moi, accorde-moi la grâce de les endurer. Niba ibigeragezo ari ibyanjye, umpe ingabire, umpe imbaraga, nema umpe imbaraga, mbese ubuntu bwawe ngo mbyihanganire, ngo mbyihanganire. Uwo mukirisitu Abaroma 8:28 ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe bazanira ibyiza. Abaroma 8:28 ku bakunda Imana byose bifatanyiriza hamwe kubazanira ibyiza. Hepfo buhoro Abaroma 8:35 ni iki cyantandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Abaroma 8:35 ni iki cyantandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo? Ni ibyago, ni ibibazo, ni inzitizi nari z'ubuzima. Ati ntacyo, pfuka musenge Imana, ubyemere. Imana ni Imana, irakuzi, irakuzi. Izi ni igihe izagutabarira, bagucika intege, izi gihe izaguhera igisubizo. Itayiguhanga kuri iyi si, igukure kuri iyi si kuzamure. Ariko mutekereze, twize ibihe 7 by'itorero, maze kubyiga inshuro 2. Twize ibimenyetso 7, twize no kubihuza, uhuza ibihe 7 by'itorero n'ibimenyetso 7. Mutekereze ukuntu abantu abo mu gisekuru cya 3, igisekuru cya 4, ukuntu babicaga, tubasubira inyuma bakabasha ku murongo bati muhakane inyigisho zacu, musange zacu batoya bakamuca ijosi, uragatera intambwe bakamuca ijosi, uragatera intambwe bakamuca ijosi. Ariko twabonye ibimenyetso yuko Imana yatanze imbaraga icyo gihe. Izihe mbaraga? L'esprit de sacrifice, the sacrifice spirit. Ni imbaraga zo kuvuga yuko uyu mubiri nta kamaro ufite, igifite akamaro ni ubugingo buzabana iteka n'Imana, ni ubugingo buzabana iteka n'Imana. Icyo gihe umuntu akajya imbere azi ko agiye gusanga Imana, agiye ahantu heza cyane, avuye mu miruho y'isi. Ngo tukwica ugatera intambwe, ati mwatinze. Izo mbaraga zo kudatinya. Ubu ngubu rero iki gihe cyacu ni uguhumekerwa kw'ikizu. Haleluya. Ibizima 4 twarabyize, mu guhumekerwa kw'ikizu ngo turebe kure, ukubita ijisho urebe Imana iri yonyine itararema. Ubikururu bizane tangiye kurema ibintu byose, abamarayika n'abandi bose, ibidata batwese natwe katurema n'isi n'ibibumbe miliyoni za miliyoni, imibumbe iranga hejuru idutiye isi kure. Ku Imana iri yonyine itararema, Elohim. Ukurura kuva icyo gihe ugera igihe cyacu mu Laodikiya, wangira utere ijisho imbere iyo tugana, ugere kwiteka uruziga rwongeye gufunga igihe kivuyeho. Ikizu kireba kure cyane, Imana iri yonyine irema ibintu byose bihari. Iki gihe akantu gato cyane, uruziga kumirana rugafatana bikaba iteka. Iki gihe cyacu. Haleluya. Ubwo ubutumwa bwacu, ubutumwa bw'ikizu, turi ibizu by'abandi batazi ba teologiya n'abandi bikubita hejuru wanditse ibitabo. Reka. Ariko twebwe dufite umuntu butangaje kumenya guhumekerwa. L'aigle, ikizu. Icyo gihe cyacu mu ngubu rero, impamvu tuvuga ibintu byose. Haleluya.
imana ivuga kuri jobu n'abandi bandi benshi. Reka twihute 98. Ivuga no kuri Moïse, Mose. Ya Mose turabizi, uko Imana avuga, Moïse était incroyable, bien qu'il a essayé d'agir intellectuellement et essaya tous les stratèges possibles, mais cela ne marcha pas. Ati Mose yari umwizera, ariko akoresha imbaraga ze, akoresha ubwenge bwe, ibyo byose bibipfabusa, yuko igihe cy'Imana ni Imana ikizi. Kwicisha bugufi igihe cy'Imana ni Imana ikizi yonyine. Mais cela ne marcha pas. Il essayait de faire sortir Israël, sachant qu'il était appelé à le faire. Azi neza yuko nyina byose arabimubwiye. Nyina wari umuyaya we, batabizi kwa Farawo. Arabimubwira byose ati Imana izakoresha. Akoresha imbaraga yitumye Egiputa agira aterahunga. Ubwo buhungiro amaramo imyaka 40. Umuntu wari nka generali aragira iki? Intama kure z'umupagani, aragira intama. Il essayait de manière mathématique, il essayait de manière militaire. Buri muhanuzi bakoresha mbese ibintu byose bya gisirikare ngo bakora aho ngaho, sayishuwe byose birapfa. Imana iramwihorera, ibyo byose iramukuremo. Igihe cyanjye n'igihe cyanjye mu kuva igice cya gatatu, kuva igice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere kumanuka hepfo igice cya kane cya gatanu cya gatandatu, Imana ihura nawe ari umushumba w'intama, umusaza ufite inkoni, imyaka 80. Imyaka 80. Abona igihuru kiri kwaka hariya, akitegereza umuriro waka, umuntu abona ati ibyasi birashya, abona ibyasi nani bidashya, atekanye kureba ishyano riguye, abyita ishyano. Kuva igice cya gatatu byita ishyano. Arigera kuri iryo shyano, yumva ijwi rivuyemo ryiza rikuramo inkweto. Imana ya sogokuru wawe Abrahamu, Isaka, Yakobo. Haleluya. Iyo Mana nzima, igihe kirageze ngiki cyo gutuma kugenda ufate ubwoko bwanjye ukore muri Egypte, koresha inkoni yawe. Nta musirikare uzaguha, ntaki, iganira nawe biramutinyura, agira kwizera. Umuntu w'imyaka 80, umusaza. Ngaho zo kumuvuga rero yakoze ibindi. Imana ngo ati je suis, ati ndiho, ngiye uriho, n'ibindi byose. Igika cy'ijana, le croyant, umwizera, croit sans tenir compte des apparences ou de quelque chose que d'autres a à dire là-dessus. Arizereza ijambo ry'Imana, ntabyo gushushanya ngo urashaka kuvuga iki. Oya, niyo mpamvu dusoma, ntabwo ari ibitekerezo byanjye. Dusoma n'ibika tukabisoma, abantu bakabyandika bakabikura kuri za internet bakabisoma. Le croyant croit sans tenir compte des apparences ou quelque chose d'autre à dire là-dessus. Kumashakira nibo uno kubivuga gusa uko nguko urabyizera. Nuko byafite l'air impossible, même si la chose a l'air impossible. Nuko byaba umuntu atabyumva neza, byizera ijambo ry'Imana. Imana yudusaba ngo tubisobanukirwe, ngo dushishoze, ngo twizere. Nta gusobanukirwa nta gushishoza, nta kuvuga ngo twizere ijambo ryayo. Le croyant croit, umwizera yizera. Que croit-il? Ari kwizera iki? La parole et non le credo. Ijambo ry'Imana atari inyigisho z'amadini, atari imihango y'amadini. La parole et non la dénomination. Ijambo ry'Imana atari idini. La parole et non la dénomination. Nicyo twizera. Le croyant ne pose pas de questions. Tuwizera ntabwo basi ibibazo. Ariko Branham ninde, ariko
iriya nkingi y'umuriro mbese ni iki, mbese ni ikintu bashyize hejuru gusa. Iyo utangiye kubaza ibibazo nanga ibyo ngibyo babivuga inshuro nyinshi. Abivuga batiza umuntu wa mbere itariki 11 z'ukwezi kwa gatandatu 1933, inkingi y'umuriro yaraje iva mu ijuru, inkingi y'umucyo. Hari abantu benshi mu 17 ijwi riva mu iti nk'uko nohereje Yohana Umubatiza gutegura kuza kwanjye kwa mbere, nawe ndakohereje n'ubutumwa gutegura kuza kwanjye kwa kabiri, nawe ndakohereje n'ubutumwa. Abantu bakabyandika, ifoto igafatwa n'ibindi bintu. Nawe ngo utekereze uti bashaka gutekereza filozofi ni ugutekereza gusa ibintu mu mitwe w'umuntu. Abo ngabo n'abatizera batekereza by'isi. Haleluya. Nuko nguko umwizera il croit la parole, la parole confirmée par Dieu. Izera ijambo ry'Imana, ijambo rihamirijwe n'Imana yonyine. Ngo mwizera tuba bizera, rero tube abizera. Hari ingero nyinshi cyane, intumwa 11 n'abandi bizera ba Yesu n'abashike bacu. Nyuma yaho ibihe 7 by'itorero rimwe byarasimburanye. Ibihe 7, igihe cya Paul, cya Irene, cya Martini, cya Colomba, cya Martin Luther umukatolika wahindutse Imana ikamureka kubyo bigisha biri hanze ijambo ry'Imana. Igihe cya John Wesley, igihe cya Branham, hari itsinda ry'abizera igihe cyose, itsinda ry'umugeni wa Kristo, itsinda ry'umugeni wa Kristo. N'ingero nyinshi. Tujya kubatizera, abatizera twumve ku muhanuzi avuga ko batizera kabiza n'ubwizera ijambo ry'Imana cyose, ariko batizera. Yikakira na gatatu, vous direz ati mwavuga et aussitôt qu'on a fait cela, ati mbese bantu maze gukora ibyo ngibyo, on a découvert des incrédules, twabonye batizera, barahari batizera. Quand vous dites quelque chose qui ne digère pas, bivuze ikintu igifu cyabo nta kuntu cyagisya, nta kuntu bacyumva, mbese nta kuntu gisi, il ne digère pas, batakwemera, il vous quitte, baragenda. Je ne veux pas simplement ça, ati ntabwo mbishaka. Bagaragaza ko ukutizera kwabo barabigaragaza. Je ne veux pas simplement ça, ati ntabwo ushaka, simbyemeye. Et cela devient très fréquent dans le monde d'aujourd'hui. Ati isi uyu munsi rero abantu n'abatizera, cyane cyane kubera ibintu bya tekinoloji, by'ikoranabuhanga, iby'iterambere, iby'iki. Ukabwira umuntu uti ijambo rya Bibiliya rivuga yuko nta bantu bayashyingirwa abagabo ntuzana no ku bandi, ngo ni ibya kera ibyo ngibyo, ngo bya kera urinda. Ariko wowe utiye Bibiliya irashaje, Bibiliya irasaza, ijambo ry'Imana rirasaza. Tudora amasezerano y'iki gihe, umuntu ushaka ati bereka ibyo ngibyo ukamwihorera, nta kindi wakora. Cela devient très fréquent dans le monde d'aujourd'hui. Ati iki gihe none ibyo bintu bigeze ku rwego hejuru cyane. Ibihe kutizera ijambo ry'Imana, bigeze ku rwego rwo hejuru cyane, kutizera. Ikakira na 10, twumva icyo umuhanuzi avuga. Aujourd'hui, à uyu munsi, le Dieu même qui a parlé de cet âge est en scène. Ati uyu munsi Laodikiya turi mu gice cy'isoza, igice cy'amataha, ngo dutahe iwacu. Laodikiya Imana iragaragara, irigaragaza. Dieu est en scène, faisant exactement ce qu'il avait promis de faire. Imana ihamiriza amasezerano yose y'igihe cyacu.
irahamiriza yose. Ndabwiye yuko hari ikintu kimwe umugeni w'igihe cy'imperuka atazi. Icyo gihe tugisoma muri Matayo 24, Matayo 24 umurongo wa 42, aho Yesu yabwiye intumwa ze ati mube maso, mube maso. Nta muntu uzi igihe umwami azagarukira, nta muntu uzi igihe umwami azagarukira. Matayo 24 umurongo wa 44. Icyo cyonyine, nta uzi igihe umwami azagarukira ngo afate umugeni we ari muri isi. Nta bindi byose abantu barabizi, twebwe turabizi. Mais ils sont trop aveugles. Ariko n'impumyi bashaka kureba ntibabyitayeho. Pour voir cela, ce sont des incrédules, des baptiseurs. Ils sortent en disant, ati basohoze ko bavuga, je ne veux pas croire des histoires pareilles. Nkabiriya tipsi. Ibi by'amakuru nkabiriya n'ibindi bintu bari kuvuga, nta kuntu nabyizera. Ibyo bikabyo nta kuntu nabyizera. Abantu bazazamuka kote ati mbega ibinyoma. Ngabatizera. Je ne veux pas croire des histoires pareilles. Nta kuntu nakoze ibintu de ma vie, ati muzima bwanjye. Je n'ai jamais entendu cela. Ati muzima bwanjye. Ntabwo nigeze numva ibyo bintu. Ntabwo nigeze numva ibyo bintu. Ngabatizera. Turebe iki mu mpano zavuga ikakira na 21. Ahab était un incrédule. Ahab était un incrédule. Ahab avuga mu rwandiko rwa mbere rw'abami igice cya 16, igice cya 17, igice cya 18. Yari umwami ukomeye w'Abisirayeli utizera, ashaka umunyamahangakazi w'ingeso mbi Yezebeli. Umunyamahangakazi umurusha n'imbaraga, azana ibiromana byabo. Israeli yose iragwa. Ubwo Imana yabonye ko ibintu bikomeye, yohereza umuhanuzi mushyiramo umwuka wa Kristo. Umuhanuzi witwa Eliya wa mbere wa Tishubi. Eliya ntabwo bazi se, ntibazana yaraturutse bamunyanga umugabo w'umusaza bahangana nawe. Igihe cyose byose Eliya umuntu ufite umwuka wa Kristo ubwo kwenda agarure ijambo. Eliya, Elisa, John Baptiste, Yohana Umubatiza na Branham. No mu byahishuwe igice cya 11 abahamya babiri, umufite umwuka wa Mose, umufite umwuka wa Eliya, bazagarura iri jambo ku Bayisirayeli. Igihe cy'imyaka 3 n'igice abantu ibihumbi 144 bikizwe. Muri aho ngaho ibyahishuwe 11 bavuga n'iminsi 260. Iminsi 260 ari imyaka 3 n'igice. Ahabara agwisha neza igikorwa cyose. Eliya wa mbere roherezwa barahangana. Abatizera. Verset 23. Paul le prophète, n'umuhanuzi nani bivuze. Paul yari intumwa n'umuhanuzi w'igisekuru cya mbere. Yawe ni inkingi y'umuriro. Avait bien raison quand il a dit qu'il serait emporté en fleur d'orgueil. Kwazaba abantu babirasi bafite ubwibone muri bo. Abatizera agira ubwirasi n'ubwibone no kutava kwizima. Aimer le plaisir plus que Dieu. Bakunda mbese ibintu byo kubanezeza kurusha Imana. Batita ku bugingo bwabo. Tubabyitaho ubugingo bavuga ati impfa zapfe se tu. Ati ibintu bavuga yuko ku bugingo kubusabana iteka wagiyeyo nindi akagabuka. Ati ibintu kusabishyira mu mutwe ati ndanga hasi nta kindi.
nakumwe ibyo bintu simshaka kubyumva. Et souvent il y a la forme de piété mais il y a la force. Atendese bamwe hari abantu bicisha bugufi bagira ubuzima bwiza ariko ikibitanga koko bakagihakana. Ikibigize ni ikintu ijambo ry'Imana, la force de la parole, imbaraga z'ijambo ry'Imana. Mwumve uko umuhanuzi avuga, éloigne-toi de tels gens. Bagendere kure, bahunge. Haleluya. Hunga mu batizera, uwo mwuka wa Satani utagufata nawe. Uwo mwuka wa Satani utagufata nawe. Paulo icyo yavuze mu rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto, urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 18. Reka twashakishe urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6. Mwumve ijambo ry'Imana uko ritubwira. Abakorinto urwandiko rwa kabiri, reka masome hose kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 18. Kwirinda batizera bahatari uwo mwuka wa Satani. Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 6 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku murongo wa 18. Ibyo kutifatanya n'abatizera, ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite? Cyangwa umucyo n'umwijima byajyana bite? Umucyo wabizera n'umwijima uko batizera byajyana bite? Kandi Kristo ahuriye na Beliyali? Cyangwa uwizera n'utizera bafatanye mugabane iki? Mbese urusengero rw'Imana, umwizera n'urusengero rw'Imana, umwizera n'urusengero rw'Imana. Mbese urusengero rw'Imana rwahuzwa rute n'ibishushanyo bisengwa? Ko turi urusengero rw'Imana ihoraho, ko turi urusengero rw'Imana ihoraho, kuko Imana yabivuze iti, nzatura muri bo, ngendere muri bo, nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Haleluya. Nuko muve hagati y'ababandi mwitandukanye, niko Uwiteka avuga. Mwitandukanye nabo kandi ntimugakore ku kintu gihumanye. Nanjye nzabakira kandi nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa. Niko Uwiteka ushobora byose avuga. Nzababera so, namwe muzambera abahungu n'abakobwa. Ijambo ry'Imana. Mwitandukanye n'abatizera. Ni daimoni ikomeye cyane yo kutizera. Igihe uje ahangaha ukabaza mu izina rya Yesu Kristo uti nakijijwe, ugasubira n'abatizera muri za football, muri za kabare, muri za hehe, ubwo uraguye nta kundi. Wishe ijambo ry'Imana utifatanya n'abatizera. Niyo mwaba muri hamwe mu nzu imwe, bamenye imyizerere yawe, bamenye ibyo utakora, bashyiraho amafilime mabi n'ibindi bindi, usohoka ijya hanze. Ntabwo usohoka ubeshya. Gufata na telefone uti alo bakabaza bati se n'ibiki? Uti ibintu ntabwo bihesha Imana yanjye cyubahiro. Wiki ngo ngwiki uti ibintu by'amafilime n'ibindi bindi ntabwo bihesha Imana yanjye cyubahiro. Ukavuga buhoro witonze. Twese turasenga. Ati ni pasiteri muri Retoro Kanaka. Atwasara ikibazo. Ati ni pasiteri. Myaka 40 yose ni pasiteri. Tunako nguko. Numugisha impaka. Ukerekana imyizerere yawe. Ahantu bateretse amayoga n'ibindi byose bijya kucara nkahari. Bijya kucara kure. No ku rubaraza bateretse amayoga n'ibindi. Gihe birangiye byose bari kunywa n'ibidahura ngo birahuri. Uri hanze ku rubaraza. Byarangira igihe cy'amafunguro bakaguhamagara ukaza ugafungura. Uri umwana wacumbitse aho ngaho. Garagaza kwizera ahantu hose uri. Ahantu hose uri.
ugaragaze kwizera. Haleluya. Baravuga ati hari ahandi hantu hano utagaragaza kwizera. Simuna kuvuga ubuzima bwanjye nabaye umusenateri imyaka 8 de senateri. Nagaragaje kwizera ahantu hose ariko hose baramenya. Namushiki banje nguriye turaza kwizera. Kwakira abantu bakomeye n'abandi bana bagasanga fanta n'amazi n'icyayi na ji n'ibindi batagahiye tutwaje na Yesu. Kwaje na ari abayobozi bakomeye cyane. Tiye tote nuko nagahiye kageri wacu tatabiri yari wacu. Arashituka nari gihe cyambere agira shock apara kumenyera. Nawe wamusura akufata cyose tu. Akangubye akuze mandi yo jiri cyangwa se amazi cyangwa se iki. Ariko nta ziki. Igihe uzagira Imana isoni, Mwami Yesu Kristo nawe uzagirira isoni. Ni ijambo ry'Imana. Batizera bahagirira isoni abantu batazi Yesu. Badatekereza ku buzima bwabo ejo hazaza batikiri kuri iyi si. Mu gitondo iyo mufunguye radio ibintu bitatu biba: yitabye Imana, umurambo urashyingurwa sangapi, mutabara basigaye. Ibintu bitatu. Umuntu ntabwo apfa, n'abapagani baravuga ngo yitabye Imana ku bitaro hose. Yitabye Imana, umurambo urashyingurwa, mutabara basigaye. Yitabye Imana, abapagani bose. Kwa datekereza aho hantu azitabana Imana iki, azagera ameze ate? Azitabana Imana iki? Umuntu yitabana Imana icyo yateganyije akiri muzima. Icyo witeganyirije ukiri muzima icyo witabana Imana. Kandi Imana ibikizi neza. Kwitabana Imana uramutizera, urarimbuka. Ibyo ibyaha burera batizera nka habo. Abandi bameze nk'abo. Paul le prophète, le prophète umuhanuzi avait bien raison quand il a dit qu'il serait emporté en fait d'orgueil. Atabo bantu bagira ubwibone, tubava kwizima, tubava kwijambo, aimer le plaisir plus que Dieu. Bakunda bisi ibintu bibanezeza.